ubwo twararyamye ndasinzira nabwo sheri kutahindukira bite ko yamziye warabinyibwiriye naratunguwe cyane okay ndahindukira nzikajya gukora ibyakora akurumva ko yaragize umujinya nandi tegura nyine nk'abandi bagore bose ahita amena mu rusenda rw'ifu genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikiye abakunzi b'Urugendo Online TV. Urugendo rwacu rukomeje umunsi ku munsi kandi ruba rugiye ahantu heza cyane. Ubu twerekeje iburengerazuba mu karere ka Rubavu mu mujyi rwagati niho turi, niho urugendo rwacu rwerekeje uyu munsi. Ngira ngo mbwira abantu badukurikiye ko ugomba kumenya ko nta handi hantu ugomba gutaramira n'inshuti zawe cyangwa se n'abavandimwe mu gihe cya weekend uretse muri Pira Bare ku Gisozi iyereka mu marembo. Iyi weekend tuba turi kumwe n'umuhanzi bita Papa Cyangwe. Abantu bari kureba iki kiganiro babakunzi ba Papa Cyangwe bagereye kuri Pira ni mu marembo ya Yerika ku Gisozi mu mujyi wa Kigali. Nitwa Samu Gakire ndi kumwe na Jerry turi kumwe n'ubundi muri rwa rugendo. Uyu munsi nyarango muri kureba uyu mubyeyi uri kuri kamera niwe tujye kuganira, afite ubuhamya butoroshye ariko nanone burimo inyigisho nkuko mubizi ko ubuhamya buri mu bice byacu tujya dufata kandi bikigisha abantu bagiye batandukanye. Uri nawe rero tumusanze naha yari yaraduhamagara tubwira afite ubuhamya azaduha, bibaye ngombwa ko mu gihe turi naha nawe tuvuga ngo reka duhamagare wa mama aduha ubuhamya bwe, dore ko ari ubuhamya buri bufasha umuntu wese udukurikiye nubwo mva ko n'ubuhamya buremereye cyane. Muraho neza? Amakuru ni meza. Umeze neza? Turaho ndashima Imana. Uratangira wibwira abantu badukurikiye amazina yawe. Okay. Nitwa Anosiyata. Anosiyata. Anosiyata hari ubwo si izina rimwe na amazina abiri. Nitwa Anosiyata n'icyo bakunda kunyita. Amwiranga muntu handitsemo Anosiyata? Rimwe gusa? Anosiyata. Cyangwa irindi ntago uri Nyiramutuzo. Nyiramutuzo. Uratuza se? Ndatuza cyane. Rimwe na rimwe? Ndatuza. Ujya uhura n'ibigeragezo ugatuza cyangwa urasakuza? Ugomba kubicamo ugatuza. Ugatuza. Anosiyabwo ibwira abantu badukurikiye rero mu rugo ni hehe, wavukiye he? Banje kubasuhuza abankurikiye bose. Navukiye mu karere ka Gakenke. Naje naha ngiye gushaka umugabo. Waramubonye? Naramubonye ni bya bindi bw'iki gihe naramubonye. Imana ishimwe ko wamubonye, abandi baza gushaka abagabo ntibababone. Naramubonye. Ugiye kurangira abantu benshi badukurikiye ukuntu wamubonye. Wamukoye ku muhanda se, mu rusengero, mu isoko? Nago n'urugendo rurerure. N'urugendo rurerure nibyo uri buze kutuganirizaho wenda mu kanya cyane. Ati navukiye mu karere ka Gakenke. Wavuye Gakenke wenda ubusanzwe ukora ibiki, uje mu biki wenda nubwo uje gushaka umugabo ariko ndu umukobwa umwe abahungu 6. Mva ko mama wanjye yarankundaga cyane byandi by'abana biki gihe nyine. Uramutenguha se? Nago namutengushe ahubwo yumva kazanshingira abasore bakaza kundambagiza ukabanga. Narabakundaga pe ariko nakundaga uyu munsi ejo yaragendaga hakaza undi. Muramubwo rujijo warajarajaraga? nago najarajaraga wagira ngo bari barandoze sinzi. Umunsi hakaza umusore nkamwemera ko tugomba kubana pe ejo akagenda ejo hakaza undi wagira mu basore mwa 12. Ngeze aho ndarira hahandi nigoga nikingiranye mu nzu ndi kurira. Bagiye batwara avance se? Mama yajaga ambwira ngo nje nihangana nifate. Buriya y'umuhungu yakurebyemo nta kintu mwamukivugana. Natekeza ko ari ikise ari nk'imitongero bantongeye ngo sinzashaka umugabo.
bicamo ndatuza mama nawe agakomeza akansengera ariko bikanga. Tujye wakoraga iki? Icyo gihe salo de coiffure narasukaga. Biza kwanga ute rero kugira ngo uzina ibyo byose? Byaranze ubwo umura n'umuhungu aza muri salo mufura mu mutwe birarangira arambwira ati wamaka nimero kawe. Arasinzira koko. Akubwira ukuntu kuri yawe ngo ubu gufura nk'umugabo agasinzira yana na katipu cyangwa se ukamufura nawe ari kugukoraho. Oya nyine ubona bishaka akamubwira ati tuza ngo ufure mu mutwe. Tuba ngo ukorere ibyakuzanye. Byakuzanye nta imibiri bana. Yego. Ubwo ngubwo mu nimero yanjye arambwira ati nabuze umugore nshaka kumbera umugore nani namubwira nti sawa nkuye. Wari ufite imyaka ingahe ubwo icyo gihe kugira ngo? Ufite imyaka 28. Umva ko nari nkuze. Babyita kugumigwa. Bari waragumiwe. Ubwo n'ubundi niko nari mbizi ngo n'ubundi aragenda nk'aba bandi. Nimero yanjye turaganira. Ubwo hari muri Gakenke? Hari muri Gakenke. Turaganira dupanga ku bana nyine ashaka kuzana inkwano mu rugo. Itariki yo kuzana inkwano twiteguye umukwe. Umukwe arabura. Twanatetse n'imiceri n'inyama. Yewe we. Umukwe arabura. Nageze aho kwihangana birananira pe. Ubwo nshaka umuganga. Bambwira ati hari umuganga tuzi tukatumukurangire tureka araguha umuti. Baramundangira. Wo kugira ngo aguhe umuti wo gukora iki? Wo gukora ubukwe. Nani numvaga nshaka gukora igikwe. Numvaga nshaka gukora igikwe. Agiye kureba umuganga gakondo se cyangwa wagiye? Umuganga avurisha imiti y'ibimera. Arambwira atuye kure, atuye Rubavu, ariko muhamagare. Araza kuvura. Niyo atakuvura warakuvurira online. Okay, ndamuhamagara. Yo kabyara yo gaheka amumuti amaje ku mumuti wa mugabo we yaragiye gutyo yo kubona mbona araje ati sheri nukuri nyihanganira saba imbabazi ahubwo nari nisize ka hagati nari nisize byarakoze se ko bamwe bavuga ngo ntibikora cyane gose byarakoze araza ati noneho uyu munsi nshaka gukora ubukwe dukora ubukwe gutyo tuza mu rugo ariko nahuye n'imbogamizi nyinshi cyane. Ubwo mwari mu kiriga cyenye wari utari wazira yaraje kunsaba gukora n'ubukwe. Mwatuye he? Twaje guturira Rubavu. Yari umunyarubavu. Yego. Ubwo nge nari nzi ko nyine muri nkumba ngozi igikwe ibintu bikemutse byose. Uvuga ati ibyo narwaniraga gukora byose birabaye. Numvaga ko ibintu bikemutse byose birangiye. Ariko icyo gihe nta nubwo wari ukijijwe. Nago nari nkijijwe. Nago kuko urumva nimba waragiye abandi yo bagumuye bajya gusenga mu butayu. Numva bambwiraga Imana nkayumva nko mu makuru. Ariko namaje kubona ko Imana ariyo byose. Imana niyo byose. Komeza utubwire rero mugeri Rubavu. Tugeri Rubavu turabana. Ari sheri na shushu. Jya koga sheri tugiye koga. Ariko mu minsi mike mezi 2 yonyine maje gushaka ahuye n'ikigaragazo bise umugabo. N'ikigaragazo cy'umugabo akageza tukaryama nge nkaba nzenda hasohotse agiye hanze. Umva abantu bari muri salo bari kunywa byeri. Kavuga ati nkagenda nkagira ngo n'umukozi agenda nkasanga umugabo uri kumwe n'indaya. Mu nzu yawe mubana? Mu nzu yanjye tubana. Arangiza ati madam byuka ugenda unekera icyayi. Ubwo nkaryari? Ninjoro saa 10 za mu gitondo. Utenekera icyayi unekere n'ibya mu gitondo. Akiri kumwe sheri wanjye yaje. Ati se nge nago ndi sheri wawe wowe. Regura shaje hano hari abana batoto. Ubwo mbaho mu bwo buryo akaryama nkakora amashuka nkayamesa. Ntarayeho akaba nigihaje n'uwo mukobwa
bakambyutsa ku buriri ngo va ku buriri turyame nkajya mu cyumba cy'abashyitsi mbaho mw'ubwo buryo nza kuganiriza mama twari duturanye ndabwira ariko birandambiye pe ngiye kuva mw'uru rugo arambwira ati wowe uva mu rugo ntugasenye uriya hari abadamu bafite umutima yego hari umudamu ugisha inama akakugira inama ya nyayo ariko hari n'ugisha inama akakugira inama yo kugushuka ati vamo rwose ahubwo akagushigikira yego akaba ari kuva ruvemo ngo winjiremo hari ababuze abagabo ubwo angira inama ambwira ati hari umuganga nzi eka tureko yaguha umuti ntazagire undi mugore n'umwe wongera kwifuza usibye wowe ubwo ngewe kwifuza umugabo kuvuga ngo umugabo mbana n'umugabo nari nkamushikiwe cyangwa umukozi wo mu rugo nari nk'umukozi wo mu rugo kuko yarazaga akajyama niyo ndaya nkamesa nkategura ibyo bya mu gitondo nkateka n'icyayi barigiye bazanaga umukobwa umwe cyangwa yarahinduranyaga uwo yazanye uyu munsi si we yazanaga ejo ubwo ngubwo mba ndagiye umudamu arambwira ati nshaka kujyana ku muganga niba nse n'uwaganaye ni hano hafi n'uw'i Rubavu ntabwo ari wa wundi wa mbere ntabwo ari wa wundi wa mbere ntabwo ari wa muganga wa mbere bakujyanye kuko telefone barayinyibye nta nimero ze nari ngifite nta nimero ze nari ngifite ubwo ama nimero z'uwo muganga ndamuhamagara maje kumuhamagara arambwira ati madamu ufite ikihe kibazo ndamubwira nti umugabo yaranjujubije mbayeho nitwa umugore ariko sindi umugore kuko ibyo byo mu buriri by'abagore n'abagabo bakora murabizi ntabyo ntari nyibona ibyo bintu byose byari biri kukubaho umubyeyi wawe mama we yarabizi cyangwa ari warabicecetse nabicecetse mbeza mu mutima yego kuko uramutse ubibwiye umubyeyi avuga ati mwana wanjye vayo nanjye ndateka kandi washakaga kubaka wowe nashaka kubaka ubwo mbaho gutyo umuganga arambwira ati vayo nguha umuti urabona itandukaniro ndizera ndavuga ati mana ubwo nari nsigaye naramenye gusa ubundi mugabo wawe ugenda uteke neza umunsi musangire unasase umunsi urara ku buriri bwawe ntabwo urongera kurara mu cyumba cy'abashyitsi nta handi guseka ese bibaye kuko birakora ni ukuri birakora cyane mba ndagiye ariko nkagenda mfite ubwoba n'undi ntabwo birakora n'undi ntabwo bikora sinzi ko nacumuriye Imana ese undi Imana nakoze iki ndagenda ndakaraba ndateka ndasasa nanjye umunsi ndarana n'umugabo wanjye umva ko indaya zigenje zantwaye abagabo ndasasa nanjye nteramo agakanzu ncara mu ntebe ntegereje umugabo umugabo wanjye yaraje nisize ka hagati mu kiganza no ku maguru no mu maso ati madamu wiriwe noneho byagenze gute uyu munsi asa avuga neza avuga neza cyane umutima ati mana yanjye Imana urakoze ati asa abana baryamye bari mufitanye abana bangahe mufitanye abana 2 ariko ibyo byose niyo yabikoraga ntiyibukaga ko yabyaye yego ubwo nambwira Sheri vayo ku meza ngizo kese uri kuzikura he kundi kuntu kwingigira nka twaturaya twanye ngenza nahangaha avuga gutyo hanyuma no Sheri wivuga gutyo naga ari byiza ndanye ndatuza nyine mugabo tujya ku meza turaryama noneho nanjye mbona kuri bya ndi narabuze amezi yarabaye 8 ubwo tubaho gutyo yajya mu kabari akanywa agakenera kujya mu ndaya bikanga bikanga gute uwo muti nicyo uwo muti baguhaye nicyo wakoraga se cyangwa uko ari kugira ngo agukunda kugarukire wakoraga n'ibintu bibiri
wayera ujya nkunde agaruke mu rugo urumva najya no kuguca inyuma ntibikunde amaye ariko kuri njyewe nawe Mana ushima we bigakunda se cyane gose yagera handa kabikiremba yazi wawe bigakunda bikanga gose ese numva wari wiyiciye umugabo nagaruka umwica nagize umujinya ariko kugira umuntu kiremba nibyo tekereza ari naga ari kiremba ese nago namubonaga igihe mushake nge ariko nabandi baramubonaga ubwo se ni wari uhemukiye abo bandi kandi ibyo nashaka wabwiwe n'iki ko byanze se mutarajyanaga okay yaraje ubwa mbere abiganiriza umugabo w'inshuti ko dutuye mu gipangu kimwe ndabyumva ndavuga ati nzi icyo nakoze ndatoza sheri karivu mu buryo cyo kuryama arakabumbona yarakaye ndavuga ati nundi sani byari bimaze nk'igihe kingana iki ayo maze amezi 3 ajya kwisaidia hirya guca inyuma ntibikunde ahubwo umuti wafasha abantu benshi ntibikunde uwo muganga bahe umuganga abirubavu ntabwo njya namamaza abavuzi gakondo ariko wowe ndumva twazamusura umunsi umwe nuko nta kibazo nazabajyanayo abaye ariko ari uwo muti atanga gusa utica abantu utuma umugore adaca inyuma umugabo cyane wowe kuko nzi ko abantu bose bahangayitse rwose nukuri atanga umuti utuma umugore adaca umugabo w'inyuma umugabo adaca umugore w'inyuma ubwo indaya yarabazihombeje rero oya ntago ari ukuzihombe erega umenya ko indaya nyinshi nazo ziba zifite imiti yazo uwo mugabo atanga umuti w'indaya amaye none kuno bafata umuti bakisiga nabo bakabona abagabo benshi se siko babigenza genda bizi nahuriyeyo nabo cyane gwenda nandaritse amatwi ariko nta kintu atavuga kagira inkuru rero ati ararakara uwo munsi yararakaye uwo munsi araza uko byari bisanzwe ngira ngo nanjye ngiye gutanga keya ubwo twararyamye ndasinzira nabwo asheri kutahindukira bite uko yamziye warabinyibwiriye naratunguwe cyane okay ndahindukira nzikajya gukora ibyo akora ariko urumva ko yaragize umujinya nandi tegura nyine nk'abandi bagore bose ahita amena mu rusenda rw'ifu byarambabaje cyane bitewe n'ibyo wari waramukoze nawe agushyiramo urusenda anshyiramo urusenda yewe we nagiye kwa muganga baramfasha nawe nyine bamujyana muri gereza kuko niyicara ubuzu yari yakoze yewe we niko byangendekeye gusa naratuje nyine nkomeza kurera abana bise numva ngeze kwishisha biraryana cyane cyane biraryana n'ubwa sinaruryaga wabaze kuba utarya urusenda bakarukumena mu myanya ndangagitsina ngo nahise uzinukwa abahise mera nk'umusazi ya kwa muganga nyine baramfasha urongera uramera neza yemera neza ariko ubu narazinutswe cyitwa umugabo wese mba numva narazinutswe kuva icyo gihe ntabwo se urongera kumva wakenera umugabo ariko biri ko nyine urumva baramufunze ajya muri gereza kuko ari umugabo wanjye twabyaranye nakomeje kumwitaho waramugemuriraga nkanamusura muri gereza uri intwari koko gahatahiye araza ngo ntabwo nari nkiba muri ya nzu ye nari narayivuyemo kinze njyana n'abana araza nsaba imbabazi asheri rwose ndakwinginze mbabara sinzongera indaya zanshutse ubwo rero nabandi ntabwo bishoboka aranambwira ati basi ndakwinginze tujyane ku muganga wari waraguhaye uwo muti aho ngera guhundi muti basi nzongera kuguca imana ndabyemeye urabyandika ubisinyire arabyandika aranabisinyira dusubira ku uwo muganga arambwira ati wa mugabo niwe ubyisabiye none ngiye kuguha n'umuti utuma utagira irari ry'abandi bagore uzajya ubona umugore wari nk'akarabo numva umugabo wawe waramwishyura ubuzo oya pe ubu ni ukuvuga ngo
nta handi hantu yareba. Murabana se? Turabana turishimye cyane. Ntiyaraza agakiza yanywaga inzoga ubu ntaganywa inzoga. Tusenga rwose n'abana. Wowe waje gukizwa ryari kandi wumvaga wari ukijya mu baganga? Kuva bamena mu rusenda. Ni nk'ari Imana yantabaye. Niba Imana yagufatiye utangira kujya gusenga. Utanangira kujya gusenga. Niyegurira Imana mbese. Byose kubera ari Imana. Noneho mbwira wajyaga ku baganga ndumva uwo muganga yaranagufashije. Aho watangire kujya gusenga hari itandukaniro wabonye kuba mu Mana? Kuba mu Mana umva ukomoza kuba muganga. Umuganga niyo usenga arakuvura nta kibazo. Nubwo akorana nk'umwana wanje aho twimukiye ubu ngubu bari baramuroze baramuroga kubyimba inda. Yego. Abyita mbara ubushwima. Uwo muntu ariko uze kubona ntago wenda kubera ndi kwihuta nshaka kuzagaruka kumusura ariko ku bantu badukurikiye wenda hari abantu baza kunsaba nimero yawe. Ego. Kugira ngo uzabahiye cyangwa tugashyiraho iye hejuru y'iki kiganiro nimba bishoboka nimba ariko ari igihe abantu bataba bashaka kwiyamamaza. Hari igihe abantu bataba bashaka ko abantu bamenya ibyo bakora. Inshuro nyinshi bibaho uko hari umuganga wigeze w'irusizi ndabyibuka. Bigeze biba umuntu telefone ateza umuntu ibintu yigaragura mu muhanda. Ndabyibuka ko namuhamagaye ngo mukoreshe ikiganiro arambwira ngo ntabwo ajyaza muri social media. Wasanga n'uwo atabikunda ariko by the way abikunze kuko numva yafasha abantu nimba asanzwe abikora. Aravura. Abakobwa bagumiwe inyatsi gushaka amafaranga ukayabura. Arabivura. Nk'uwo mugabo wanje natanga n'urugero. Ntiyakuraga amafaranga ngarame. Yakuraga amafaranga menshi pe ariko sinamenyaga haciye. Kubera ko yananywaga inzoga n'ibiki. Ari yazaga kamereza nka miliyoni 2 mu kanya gatakaza sheri meza y'amafaranga arahungiye. Akayamara. Ariko aho twaganye kuwo muganga yamuhaye n'umuti w'inyatsi. Ubu mumaze kugera kuri byinshi. Mumeranye utere mu rugo rwawe, urugo rw'abantu bakijejwe bajya gusenga, urugo rubanye neza mwanyuze mu bintu byinshi. Neza cyane. Cyane. N'ubu ngubu hari igihe twicara tuva gusenga atambwira keshiri basi mfasha tuye gusura wa mupapa umwe wamvuriye n'umwana. Tukagenda tukajyayo tugasabana ubu ni nkaho namugize famiye yanjye. Okay, ni byiza cyane. Turaza ko wenda kubireba nyuma ikiganiro tumuvugisheho nimero twaza kwishyira hejuru iki kiganiro. Ibintu wanyuzemo mu rushako. Abantu benshi hari jyanyura abo twagiye dukoresha ibiganiro muri ubwo buhamya umva ko ari ubuhamya bukomeye umuntu akagushyira mu rusenda ukongera kuryamana nawe wizeye ute noneho ko atazakoresha ibindi bintu biri hejuru. Tugiye gukora sexe mafite ubwoba. Nago karashira. Nyine mba mfite ubwoba twishiri humura n'ukuri humura pe. Narahindutse. Akana nyinginga. Nanye nkaba nyinginga sheri nyinginga. Ubu nta wundi mwana mufitanye babiri? Dufite muri iminsi nubirakazi nawe byarabana benshi. Dufitana babiri. Ni byiza gusa biranshimishije aho muri. Ego. Uza gutanga ubuhamya wabimubwiye? Ego. Mwabiganiriyeho kuko wari warampamaga urambwira ngo ufite ubuhamya. Wabimusabye harabyemera? Arabyemeye. Okay, ni byiza cyane kubera ko hari umugabo uvuga ati byararangiye sinshaka ko ibyacu tubishyiranze ariko urumva ko biri mu isomo nimba umuntu. Yarambwiye ati no mu rusengero ugenda utanga ubuhamya. Bifasha abantu. Hari ukubabarira. Icyo kintu cya mbere kirimo gikomeye. Kubabarira. Harimo ikintu cyo kubabarira, harimo ikintu cyo kwihangana. Cyane ku mutima. Kwihangana ntusenye urugo. Nubwo wajya ukoresha uburyo navuga ko abantu benshi bavuga butari bwo kugenda ukajya ku muganga akaguha utuntu ibiriya ndakeka ko nubwo dufite abavuzi gakondo. N'umuvuzi gakondo umuvuzi nawe arakijijwe. Kuvuga ngo nasenga iki byanditse abantu benshi bagira imana nyinshi. Afite imana basenga ariko nawe arakijijwe. We ntabwo ari umupfumu.
hagari bandi baguruka oya avurisha imiti y'ibimera ni bagendera ku dutaro oya ari mu gisaka muri mu gisaka nuko bimeze rero blessing mama blessing urakoze cyane ku buhamya bwiza mwabyumvishe ko ntabwo abantu banyura mu bintu byinshi cyane imba nawe uri mu rugo bitameze neza gusa ntago ari ngombwa ngo ibibazo byose bizakemuka binyuze mu nzira imwe gutuza byose no gutuza akishira mu mana yego ugasenga usoreje ku kantu keza gutuza kwishyira mu mana no gusenga cyane urakoze reka ngushimire ubwo wenda nimero y'uwo muntu tuza kumuvugisha abantu barayibona hejuru nimubona tutayisizeho ubwo mumenye ko nyirabyo yabyanze kuko numvishe ashobora kuba ari umuntu nimba ari umuntu usenga koko ukijijwe n'imiti arayisengera cyane nta nubwo ashaka kuguma utatawusengeye arabanza akawusengera ni byiza reka ngushimire cyane urakoze kwamya bwiza kandi ugume mu rugo wubake Imana ibahumugisha n'umutware wawe yaramuhaye umugisha mwinshi cyane nawe kandi urakoze kunyifuza ku mahera yabahaye amafaranga Imana yabahaye amafaranga ariko ko numva ikinyarwanda uri kukivuga ukuntu ntabwo wabayeho muri Kongo nabaye igihe gitoya numva nyine ikinyarwanda cyawe kimeze nk'icy'abakongomani nabaye igihe gitoya ariko nta kibazo none nk'aho ari muri Kongo Rubavu ukuntu nyine uri kuvuga ibyo byose undi muntu uri kubyumva araza kumva ko harimo akantu k'abakongomani benze hano hirya hano hakurya ku frontiere Goma reka gushimire cyane wakoze ku buhamya bwiza Imana iguhe umugisha ku bantu wenda hari abamama bubatse hari abamama hari abantu bari kunyura muri ibyo bintu hari abamama byacanze bameze nk'ibyo naciyemo ntago ngewe mvuze ngo tubahe nimero yawe ariko uyikenera kubera ko ntabwo wadusabye kuyitanga uyikenera ubwo azanyandikira mwe ngo mpe nimero y'uriya mudamu wakoresheje nzayiguha nta kibazo wakoze cyane Jerry yakoze kutubera ku buhanga bw'amajwi n'amashusho reka ngushimire cyane nizere ko abantu babyumvishe baraza kujya muri comment batubwira ukuntu ibintu bimeze cyane sawa genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo